niba ufite amatashe y’inzobe reka kwirirwa woga wikuba kugira ngo umubiri wawe use n'ahandi hantu bino bintu biratuma ahubwo ushobora kuzana menshi kurushaho reka guhinduranya amavuta buri munsi ntabwo ari ayo ngayo azagukiza njye kubikubwira byose mwaramutseho neza cyane cyangwa mwiriweho murakaza neza cyane kuri shene yanjye niba uje hano bwa mbere nge n'ifani hano tuvuga ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye mu minsi ishize rero twari turi mu marushanwa bafiteho gukida kuz'imisatsi ntago yo yo kugira ngo utsindire amavuta yo gukuza imisatsi yo gushyira mu misatsi amasabune meza yo koga umubiri ariko uyu munsi ntago aribyo ndi buvuge ntago ari ndi buvuge umuntu wayatsindiye mu nyirangantego nzabivuga mu miti itaha uyu munsi rero nije kuvuga ku kintu cyerekeranye n'amatashe y'inzobe abantu benshi bagira ni ukuvuga ngo mva aya matashe atuma abantu benshi benshi cyane bata amafaranga yabo ukagura amavuta ugura ndi ndi kandi nta kintu na kimwe kizaya kiza uretse ibintu ngiye kuvuga uyu munsi ndagira ngo rero uwihanganuriye video guhera ku ntangire kugera ku mpera ibintu byose ndavuga biraba ari ibintu by'ingenzi kandi nimba utarakora sabusikarayibi ugenda uyikoze kugira isoni unsigire komantere niba ufite ikintu cyo kumbaza cyangwa cyo kumbwira uze kuyishyiraringa n'abantu utekereza yuko yafasha kuko nanjye biramfasha muri arugori tume za yutube urabukoze cyane ugashyiraho na layike twagererero ni ukuvuga ngo munyihangane amatashe yo mu maso y'inzobe tugiye kuvuga ku matashi abiri atandukanye ariko mbere yo kwinjira muri ibi bintu ndagira ngo mbabwire aya matashi abiri ngiye kuvuga hari ajyandi matashe menshi cyane y'inzobashobora kuza ku mubiri wawe yo atewe n'indwara runaka birere diteri cyangwa biturutse ku bindi bintu biri siriyasi mu mubiri wawe ntabwo yose ameze gutya ngeweyo ngiye kuvuga ni asanzwe aterwa n'ibintu ngiye kuvuga ariko nimba ubon ufite amatashi atameze gutya cyangwa ukaba utekereza ko ari ikindi kintu cyayateye ugende kwa muganga w'uruhu n'aya matashe ubwo ari n'aya matashe ngiye kuvuga bavuga ko ibyiza ari ukugenda kwa muganga w'uruhu akabanza akamenya matashe ufite ayo ari ariko ukunzi ko abantu benshi tudafite ubushobozi bwo kujya kwa muganga w'uruhu ngiye kubivuga kugira ngo mu bimenye nyine nubona ufite amatasha ameze gutyo cyangwa utekereza koko ko yatewe n'ibintu ngiye kuvuga ok reka tugendere reka ndeke kuvuga abagabo benshi twinjiye mu bitwagiye aya matashi hamwe n'aya ngaya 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 Ni ukuvuga bivuga ikintu kwa ngo ujye ubona waturwaye nka hano nagenda turwara nubungubu ndadufite ndaza kugerageza kutubereka muri iyi videwo hano rero muri kubibona neza hano muri kutubona ngira ngo uri urebe hano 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 uri kugenda ubona ahantu hari amabara adasa noneho byatangiye kugabanuka ariko mu minsi ishizeho byaragaragaraga neza cyane uretse ko kuri pito sinzi murebe neza si sibyo mwize ko muri kubona hano ni utuntu tuza nyine ukabona ni inzobe kuruta ahandi noneho rero tuno tuntu duterwa nuko ako gace k'umubiri wawe ayo maseri ari aho ngaho ntago ari gukora pirimantasiyo nkuko agomba kubikora ibingibi ubyumve guti sibyo ni nka kwa kundi ufite n'igurya ntabwo umubiri wawe ufite abakozi mu maso ya konsidere nk'abakozi bashinzwe gukora ibintu runaka mu ruhu rwawe noneho abakozi bahangaha umva biryamiye birya babyigera akazi nshya kwibutsi mpesho bundi mu myiyoreri baryamye nta kintu bari gukora icyo gihe rero niho habaho ibyo bintu nongere mbibutse ko bidashatse kuvuga ko abo bakozi baryamye burundu ahubwo igihe kiragera bakongera bakibyutsa bagakora akazi kabo rero samutemizi nkange hari igihe mbirwara ubundi bikijyana nta n'ikintu nkoze noneho ushobora kwibaza none se ku kihatagumanyi n'ibara risanzwe ngo nsangemo n’ibara risanzwe ariko ni ukuvuga ngo umubiri wacu igihe cyose amabara bari guhinduka uzanare iyo biriwe ku zuba iyo utashye ubona wabaye igikara aha mu gitondo hari igihe ubyuka utanavuye mu nzu mu kanya ukareba ukabona ibara ry'uruhu rwa rimeze ukuntu mu kanya wakongera kwireba ukabona ryahindutse igihe cyose umubiri wacu uba urimo urahinduka ukora amabara noneho pigmentation noneho iyo umaze hano hari abantu hari nyine abo bakozi b'iryamira nta kintu biba byatijyayo rwose rwampi rwose nta kintu ndi bukubarira ubwo rero ni icyo ngicyo kiba cyabaye mu yandi magambo nyine ngerageje kubisobanura noneho rero kuri aya mabara noneho ibyo bavuga rero kuri aya mabara yandi bavuga yuko ngo umubiri wawe utaba uri gukora amera zihagije bigatuma zitajya ahantu hose ariko iki ngiki ushobora na none guhita wibaza nohese nubwo itari gukora amera zihagije ni ukubera iki nibura ntagira wenda ngo aho kuba igikara cyane nyine ndekere kuba igikara sinzi ukuntu nabikuruye icyo uhise utekereza ntange Icyo natekereje rero ni ukuvuga nimba umubiri wawe ukora amera zidahagije ni ukubera iki uyu munsi wenda urajya ku zuba zijyana ejo n'ujya ku zuba zakagombye kujya ahandi wenda zitagiye ejo kuki zikomeza ari ahantu hamwe zitari kujya aho ngaho nyine akaba ariho zitajya ariko ntekerezeho ko kuri iyi definitiyo haburaho definisiyo imeze kuriya haburaho ko nubwo uri gukora amelanine hari uduce tw'umubiri wawe twabaye shutedi dawuni tutarimo turakora icyo twakagombye gukora aribo babaza banasobanura ibintu ngo harirye ngo poroteyine ngo ziba ngo zabaye kwanse munsi y'umubiri wawe mbese ni ibintu ni ibintu biri grave gusa murabizi izi ngizi bakunda kuvuga yuko ziterwa n'amavuta urimo urisiga noneho bavuga yuko rero aya mavuta yuko reka nze mbyinjiremo nyuma noneho rero umaze kumenya yuko tuno tuntu dushobora turi kuba kubera yuko abo bakozi b'umubiri wawe batari gukora byatewe n'iki kugira ngo ntibakore ikintu cya mbere na mbere bavuga ko kibitera ni ukubera yuko uruhu rwawe rwumutse cyane ugiye gutuvuga ati no ahongaho ntago ndimo kuko uruhu rwanyenago rwumutse no ni ukuvuga ngo hari abantu benshi bafite uruhu rwumutse batabizi nivuga rwumutse wumve ko nta mazi arimo ntabwo ndi kuvuga amavuta cyane cyane hano ndibanda ku mazi ni ukuvuga ngo nta mazi uruhu rwawe rufite hari ibintu bikunda gucanga abantu kwera amazi n'amavuta bino bintu kuko samutime bajya bakubwira ngo ngo uruhu rwawe ngo rurumutse ari ukubera yuko ngo nta mazi rufite kandi wowe ukajya ubona ufite amavuta ariko nta mazi ufite kino kintu rero ni ikintu cy'ingenzi cyane ku bantu batuye mu bihugu bikonja cyane niba uri umuntu utuye mu bihugu bikonja cyane ukaba uri kubona uzana bino bintu menya ko ikintu cya mbere kiri kugutera ari ukubera yuko umubiri wawe nta mazi ufite iyo hakonje iri a yo gukonja idusohoramo amazi ibya hatari ni nayo mpamvu abazungu badakunda koga yes abazungu batemuri um, muri um, biriya bihugu bikonje cyane bakunda gihe ntawo bakunda koga, koga buri munsi nyine mu gihe cy'ubukonje kubera yuko fete amazi gukura amazi sinzi rimba ibi bintu mwarimu bizi iyo woze amazi afite phh nini harimo n'ibindi byinshi nashaka kujya gusobanura ariko iyo woze amazi amazi agukuramo amazi niyo mpamvu rero badakunda koga cyane mu gihe cy'ubukonje ubwo rero nimba utuye muri buriya bihugu uzanasangaho uko mu mafarumasi mu gihe cy'ubukonje ntago wapfa kubona amavuta yagenewe abantu bafite uruhu rw'amavuta ntago aba akeneye nta hantu upfa kuba wayabona ni kubera ko babizi yuko mu gihe cy'ubukonje uba ukeneye amavuta aguhereza amazi kandi ari amavuta yagenewe abantu abafite uruhu rwumutse ari amavuta aragira nyine nicyo akora araza nyine akakongera amazi mu ruhu rwawe ndimo ndikumva ndi kubivanga ukuntu ariko nizere ko mwabisobanukiwe ubwo rero kino kintu cyari cya mbere ushobora kuba ufite uruhu rwumutse cyane iyo uruhu rwumutse cyane rero bituma zirira amaserire amwe y'umubiri wawe ashatinga dawuni nyine ntago aba afite amazi ahagije yo kugira ngo akore akazi kacyo icyo ngicyo rero twacyumvije noneho dufate iyi ngiyi tuyikompare n'iriya ni ukuvuga ngo bavuga yuko hari ahantu na mbona ariko ntago ari henshi babivuga ntago ari henshi basobanura bino bintu ariko bavuga yuko mu mavuta turi kwisiga hashobora kuba harimo product porodakiti irimo iragukuramo amazi yesi hari amaporodakiti menshi bashyira mu mavuta ashobora kuba ari kugukuramo amazi kuko ibi bintu umwari ushobora kuba umwe arimo arakoresha amavuta yo kwitukuza undi ari kuyakoresha n'undi ari kuyakoresha wowe ukabirwara ari undi ntabirware kuko abantu bara bashyiraho general ngo amavuta yo kwitukuza ngo niyo ngo atera bino bintu by'umweru murabaza abantu benshi bakoresha amavuta yo kwitukuza ariko batabirwayi so hashobora kuba hari product runaka iri mu mavuta wo uri gukoresha akaba irimo irakunyunyuzamo amazi so iki kintu rero tucyumvikane neza kuko ushobora n'ubundi kugenda ukajya kugura andi mavuta nawe ntagire ikintu akumarira andi yose ugomba kuba waramenya iki kintu mbere y'uko ujya kugura andi mavuta ukamenya amavuta ugomba kugura amavuta rero ugomba kugura muri iyi kana ni ni amavuta yitwa mosurizingi krimu amavuta ari buze ku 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 moshurayizi iki kintu kiratse tiyo nde kukivuga moshurayizi ntumbaze nimba nana kivuga neza so ni ukuvuga ngo ukeneye aya mavuta ari buze ku gushyiramo amazi muri ayo mavuta rero ngena navuga nk'aya mavuta ya selave moshurayizingi kirimi ya serave murabizi nkunda kuyivuga mu gihugu waba uba uri mu cyo ari cyo cyose rero aya mavuta wayakura muri farumasi niba uri mu rwanda uhamagara iyo nimero kugira ngo tube twagufasha noneho aya mavuta aya ngaya yandi nayo ngiye kuyavugaho mu minsi itaha nayo kuri iriya shopu dotikomu tuzaba tuyafite ariko nawo nabonye ngo ni meza cyane kuri ibi bintu ariko ushobora no kuba ugerageza yandi mavuta yagenewe abantu bafite uruhu rw’umutsi urugero nk'iyi vazerine gerageza iyi vazerine si byo vazerine uyisige urebe bino bintu rero ibingibi byahangaha bikunda kuboneka mu bana batoya nimba ufite umwana mutoya utangira umushakire ano mavuta rwose azamufasha cyane ikindi kintu ku bantu nyina abadolisa nabo bikunda kubabaho n'abantu bataragera ku myaka mirongo ine nimba uri kubirwara kandi ufite imyaka mirongo ine bishobora kuba ari ibindi bintu utarigeze ubirwara mbere udarigeze ubirwara mbere cyangwa wenda mbere warabirwaye ariko ntiwabyiseho ntawamenya gusa bavuga yuko bikunda kuboneka mu gi munsi y'imyaka mirongo ine mirongo itanu gutyo ntago iyo wakuze utarigeze ubirwara mbere ntabwo wapfa kubirwara ariko ibingibi bindi by'umweru byo birumvikana bishobora uramutse wisize amavuta akagukora ibyo bintu niyo waba ufite mu myaka mirongo ine byakubaho ibingibi rero bitandukanye n’ibi ngibi byo ngira ngo nta myaka bifite nimba ufite ubushobozi rero bwo kujya kwa muganga ufite bino bintu ushaka kubikira vuba hari ibintu bakora bakagushyira munsi y'itara ngo ni rimwe itaraviore kugira ngo nyine rize kubigukiza ariko ntabwo ari abaganga bose babikora ubwo rero wabanje ukahamagara wenda ukabaza nimba bakora ibyo bintu ukabona kuba wajyayo noneho ikindi kintu cy'ingenzi cy'ingenzi nari ndi kuvuga ku bintu bibiterana rimaze kuvuga kuba ururwayi rwumutse cyane ikindi kintu cya kabiri izuba kujya ku zuba udashyizeho sanisikirini ibi ngibi bibitera mu buhe buryo iyo ugiye ku zuba murabizi uko meranine zikorwa mu mubiri wacu noneho ibaze meranine ziri gukorwa urundi ruhu rwawe rurimo rurajyaho amabara noneho hari ahantu hatari gukorwa ikintu na kimwe iyo utashye nimugoroba uravuga nka mbayeho byiyongere manange biraza gukwirwa ahantu hose ubu ubona byabaye byabaye binini kurushaho ntabwo byabaye binini kurushaho ahubwo ni uko uruhu rwawe ngomba kunywa amazi mu gihe ahangaha ni ahangaha ndikuvuga ntabwo byabaye binini ahubwo ni uko hasigaye agace gatoya agace gatoya katarimo katagiye katagiyeho pigimantasiyo murabizi neza iyo ugiye kuzuba akenshi ubigikara kurushaho ibaze noneho wabaye igikara kurushaho hari agace katigeze kaba ikintu na kimwe upsi gatagapika bya hatari ugahita ukabona ukagira ngo byiyongere kandi ntabwo byiyongere niyo mpamvu nimba ufite bino bintu ntabwo ugomba kugira ahantu ujye utashyizeho sanisikirini niba utazi sanisikirini ibyo ari byo ni a ni ni kereme wisiga ku ruhu kugira ngo imirasire y'izuba itari buze kwinjira mu ruhu rwawe iki kintu ni ingenzi cyane noneho reka tugende ku gikurikiyeho igikurikiyeho ni ukuvuga ngo twari tumaze kuvuga izuba ikindi kintu nimba urwaye indwara z'uruhu hari indwara z'uruhu runaka ushobora kuba urwaye ibiheri byakira ugahita utangira kuzana bino bintu ushobora kuba wari urwaye izindi ndwara nyinshi zitandukanye zakira ugahita utangira kurwara bino bintu ubwo rero nyine bishobora guterwa n'icyo kintu nanone ikindi cy'ingenzi cyane kwikuba cyane bishobora kugutera bino bintu mu buhe buryo kugenda muri dushe ukoka cyane ukikuba kugira ngo uruhu rusi n'ahandi bishobora kumisha uruhu rwawe kurushaho rukuramo amazi bikuramo amavuta wari ufite ku ruhu yose bikaba byarwumisha kurushaho ukaba wazana utundi twinshi kurushaho cyangwa kwigukomeza ukoresha ko ayo mavuta agukuramo amazi oke noneho rero twagiye nari maze kuvuga mbese ibyo bintu byose maze kuvuga by'amavuta ni ibintu ubushakashatsi buvuga noneho hano nashaka guhita mvuga ibintu bibikiza ariko abantu bo bivugira ikintu mbere harimo igikakarubamba iki ngiki ndacyemera kubera mpamvu kubera yuko ubushakashatsi bwamaze kutubwira ko kugira ngo bino bintu bibe ari ukubera ko uruhu rwawe ruba rwabuze amazi kandi turabizi neza ko igikakarubamba cyongera amazi mu ruhu rw'umuntu rero bishobora gukora nanjye narakigerageje ariko nagikoze nk'iminsi ibiri n'ibiki ikibazo rero cy'igikakarubamba ni uko rero uko utapfa guhora buri munsi byagutwara igihe kinini kugira ngo gikoreye kandi buri munsi ubona igikakarubamba buri munsi bishobora kukugora ubu rero uramutse ubishoboye nyine wagura iriya jeri iba ari igikakarubamba uramutse ufite firigo ku buryo buri munsi nyine wajya ubyuka wita ukikorera ariko ikindi kintu ubushakashatsi buvuga ku gikakarubamba ni uko ibyiza ari uku aho kugira ngo ukisiga ahubwo wakinywa kikajya mu mubiri bigakorerwamo mu mubiri ibi ngibi rero kukinywa ushobora kugifata ukagishyira muri ji ugiye kunywa cyangwa ibyo byo byose kandi murabizi kugira ngo ng uywa gikakarubamb kirarurafanisi e, nakinywa kugira ngo kitarura ubikuramo bya bintu wamara kubikuramo ukabitumbika ukabanza ukabyoza ukabona kuza kukinywa uragishyira muri migiseri nyine ukakinywa n'ibindi ikindi rero abantu bavuga kibikiza ni ugufata ji ya tangawizi ngo ukayivanga n'amavuta ya kokonati noneho n'imbuto z'ukuntu bakora ji ya tangawizi nyine ni ukuyifata ukayirapa ubundi wamara kuyirapa ukayashyira mu kayunguruzo ukayungurura ji yivanamo nta kibazo ubundi ukaza kuyivanga n'amavuta ya kokonati tangawizi rero ikibazo cya tangawizi ntago ushobora kuyishyira mu maso ubushakashatsi buvugako atari byiza namba kuyishyira mu maso cokonati nayo nuko nguko ntabwo ushobora kuyishyira mu maso ahubwo icyiza tangawizi nayo ni ukuyinywa genda unywa icyayi unywe ji unywe ibintu byose bishoboka bivamo tangawizi noneho kuyishyira ahandi ku mubiri ushobora kubigerageza impamvu bavuga ko atari byiza ni uko ishobora ahubwo kugutera ibindi bibazo birushijeho mu maso ngo ni irita niko babyita gusa ahandi ku mubiri genda ubigerageze koko urebe yuko kuko bishobora gukora urebe be yuko bikora ariko mu maso ntuze kubikora amavuta arero ya kokonati kibi cyayo nuko kuyashyira mu maso afite ubushobozi bwo gufungana uduhumekero tw'umubiri wawe kuyakoresha cyane ashobora gutuma uduhumekero tw'umubiri wadufungana ukaba watangira kurwara ibiheri niyo ariko amavuta ya kokonaati nyine aguhereza koko bya bintu byo kukwidrata kwidirata umubiri wawe arabikora ariko nyine wayashyira ahandi hantu ku mubiri ariko ntuyashyire mu maso mwakoze cyane gukurikirana iyi videwo rero nizere ko hari ikintu yabamariye mukomeze mugire ibihe byiza nta wutaha